Murakoze cyane biranshimishije cyane kuba ministre ashimye ibintu byacu muri macya ni ibintu bidushimishije biduha imbaraga zo gukora cyane. Murakoze cyane biranshimishije cyane kuba ministre ashimye ibintu byacu. Amazina yanjye nitwa Muzahirwa Jean-Luc, ndi umuyobozi wa kampani yitwa Muza Design. Ngira ngo abenshi mumaze kuyimenya, mumaze kumenya ibyo dukora. Dukorera igikondo hariya mu rya gatanu, uhageze nawe twagukorera ibintu byiza. Ni ibintu bitangaje, ntabwo wakwibaza ko ari abanyarwanda bikora, urubyiruko rw'u Rwanda. Muri macya ni ibintu bidushimishije biduha imbaraga zo gukora cyane. Biradushimishije kwa. Sinzi ukuntu numvise bimeze, gusa ndishimye. Ntabwo nababesha n'ibyishimo mu by'ukuri. Biraduha imbaraga zo gukora cyane, zo gukomeza gukora ibyo dukora. Ni ibintu bishimishije. Gukorera mu karere ka Kicukiro. Ka Kicukiro niho dukorera. Made in Rwanda ni ibintu byiza cyane, ni ibintu biri gukundwa. Mwarabibonye mu bice bitandukanye. Ni utukweto turi kumenyereza abantu kugira ngo bakunde ibyo wacu. Ntabwo rero muri Muza Design dukora gusa izo nkweto, turanabyigisha. Turi gukora n'ibikorwa bitandukanye, aho dufite n'utundi turere tubyigishamo. Murakoze cyane. Dukorera mu murenge wa Kigarama. Ikindi nababwira ni uko Muza Design iri gukora ibintu byiza. Dufite ibihembo byinshi twagiye tubona, nka Youth Connect ya 2021. Turi Export Accelerator, ni ukuvuga ngo kujyana ibintu hanze. Dufite products nziza zajya ku isoko ryo hanze, zikinjiza amafaranga mu Rwanda. Murakoze cyane. By'umwihariko minisita, mwabonye abana b'urubyiruko batangiye guteza imbere Made in Rwanda, by'umwihariko namwe mwagizemo uruhare kwigurira inkweto. Mu mikuru birashimishije cyane cyane cyane, kuko biragaragara ko urubyiruko rumaze kumva akamaro kwihangira imirimo no gukora ibintu bya Made in Rwanda, ibintu kwikorera ibintu. Kandi ni ibintu byiza bari gukora, ibintu bisukuye, ibintu bigaragara neza, ushobora no gucuruza mu maduka. Ibyo bigaragaza ko nabo bamaze kumva akamaro ka Made in Rwanda. Murakoze namwe.